Nitwa Byansi Samuel Baker. Ni kibazo cyanjye kiraza gushingira ahari ni kuri Auditor General Report. Nitwa Byansi Samuel Baker. Freelance journalist. Ikibazo cyanjye kiraza gushingira kuri Auditor General Report. Nshingiye kuri Auditor General Report ya 2014 igaragaza ko mwahombye amafaranga agera muri 20 billion muri project zanyu. 2015 1.12 billion muri project zabaye delayed cyangwa se zo mwagomba gukora zitakozwe n'ibindi bitandukanye. Ni yakurikiyeho yewe ni uyu mwaka. Ese mwamwe nk'abayobozi muyobora ikigo kiri wasti kwanza Auditor General yarari mu nteko ndimo avuga ko WASAC is one of the worst performing in the country. How do you think? Ese ubundi is it not the high time for the board to resign? Kubera ko iyo myaka yose harimo abantu nka babiri bahoze bayobora WASAC ndi kubareba muri iyo myaka yose kandi ihomba igahomba umwaka utaha igahomba ukurikiyeho mbona atari igihe kiza kujya mu resigning. Murakoze. Uyu munsi bigeze he ko yashakaga no kubibaza muri Rwanda Day mukamwizeza ko muzabikemura. Ndagira ngo mumbwire wenda igikurikiyeho ese azakomeza cyangwa mwasanze nta mikorere agomba kugira. Murakoze. Okay, murakoze. Nitwa Daniel Yakizimana nkorera radio na televiziyo Flash. Hano mu Rwanda hari ibikorwa bitandukanye byo kubaka imihanda. Ese biriya bikorwa iyo byangije imiyoboro y'amazi bibazwa nde? Ubundi mukorana gute na RTDA yubaka imihanda cyane ko hari aho byagaragaye ko ibikorwa byo kubaka imihanda bisenya imiyoboro y'amazi abaturage bakabura amazi? Hanyuma munatubwire ejo bundi abadepite babagaragarije yuko ibintu byo kwirindiriza mukaza kwishyuza nyuma y'amezi atatu cyangwa atanu byagaragaye ko hari ubwo muhenda abaturage, babasabye ko mwajya mwishyuza buri kwezi mukaza kubarira umuturage. Ubu ngubu mubigeze. Murakoze cyane. John Williams ireme.net nakabazo gato. Muri za nimero nyinshi mu gihugu zitwa nimero zitishyura, abaturage basiga bazita nimero zititaba, harimo n'iya WASAC yitabwa na robo. Kanda hano, kanda hariya wongere ukande hariya. Umuntu akarambirwa akavaho. Nta kuntu mwashaka umukozi witabira nimero. Murakoze. Oya. Cyaje kuvuka. Oya, cyari gihari nuko barwaniraga micro. Yatandukanye. Murakoze. Nitwa Marie Louise Uwizeyimana, nkorera ikinyamakuru Intego. Ikibazo cyanjye ngewe hari imibare mwatweretse y'urwego tugezeho kugira amazi meza, ariko ndashaka kumenya ngo imibare yo mutanze imibare imeze gutyo uko byakunze no kuvugwa cyane n'abaturage, ni imibare y'amazi mu by'ukuri cyangwa ni y'amatiyo agera ku baturage? Kubera ko usanga nanone ndagihuza nuko hari ahantu usanga hari amatiyo y'amazi, amazi akaza rimwe mu cyumweru cyangwa rimwe mu kwezi. Ibyo ngibyo mubishyira muri iyi mibare mwaduhaye igaragaza ko Abanyarwanda amazi koko abageraho. Ikindi cya kabiri, murakoze. Nitwa Viviane Rabizi, nkorera The New Times. Ejo hashize nari ndi muri parliament, abadepite bari bari kunenga yuko mwirindiriza mugenzi wanjye yarabikomojeho mukabarira abaturage ukwezi kwaravuyemo cyangwa amezi angahe. Mfite ikibazo nshaka kubabaza, ese iyo mwirengeje amezi gutyo ni ukubera abakozi wenda bari bakeya cyangwa ni uburangare? Ikindi kibazo nshaka kubaza, ntabwo bijya bishoboka yuko bashobora kubara mugahimba imibare itari yo abaturage batakoresheje? Murakoze. Nitwa Byansi Samuel Baker. Ni kibazo cyanjye kiraza gushingira ahari ni kuri Auditor General Report. Nitwa Byansi Samuel Baker. Freelance journalist. Ikibazo cyanjye kiraza gushingira kuri Auditor General Report. Nshingiye kuri Auditor General Report ya 2014 igaragaza ko mwahombye amafaranga agera muri 20 billion muri project zanyu. 2015 1.12 billion
muri project zabaye delayed cyangwa se zo mwagomba gukora zitakozwe n'ibindi bitandukanye ni yakurikiyeho yewe ni uyu mwaka ese nkamwe nk'abayobozi muyobora ikigo kiri West kwanza auditor general yarari mu neko ndimo avuga ko WASAC is one of the worst performing in the country. How do you think? Is it not the high time for the board to resign? Kubera ko iyo myaka yose harimo abantu nka babiri bahoze bayobora WASAC ndi kubareba muri iyo myaka yose kandi ihomba igahomba umwaka utaha igahomba ukurikiyeho ngo natari igihe kiza kujya mu resigning. Murakoze. Na Rwanda Media Commission mwakoze kutwitabira nitwa Semukanya ariko hari ibintu bibiri bigwa muri WASAC kimwe n'amazi ikindi ni sanitation ko mutubwira amazi gusa picture ya sanitation mezite abantu barubaka real estate nini nta sewage systems zihari mu Rwanda mubikora police ya cyangwa picture n'imibare n'ibihari sanitation yo imezite hanyuma sinzi niba mbasha gutandukanya amazi meza clean water na potable water ariko amafoto ari nyuma yanyu aratwereka abana bari kunywa amazi ya WASAC hanyuma twe tukamunyange hano si ubundi byaba kabaye byiza tunywa amazi tuvanye kuri tap. Murakoze. WASAC in terms of setting up a system which is digitized and can help to see whether the chemicals are high or that is down and all that, it was a good system. But since then and up to now we haven't seen anything coming up. What happened? Was it expensive? Did it not meet the criteria of WASAC and all that? Yeah, it was digitizing where they put meters that can actually tell whether the chemicals are high, whether the treatment is enough or not, whether the water, or maybe there are some particles, especially plastic, whether there are plastic particles in the water before it goes out to the consumer. Thank you. Akozwe hari abantu bangiza amazi ariko hajemo n'ikibazo cy'abakozi ba WASAC nabo bakosa hari abangiza batwangiriza buriya uko muri WASAC ntabwo abantu bose badukorera akazi nko tukifuza icyo gituma nuko tutazanye n'ushinzwe abakozi ariko abakozi bafatirwa muri ibyo murayo manyanga cyangwa muri ako kazi katarako katajyanye n'indagaciro za WASAC turabahana byose nuko ntiteguye liste we nabo twahanye nabo twashize mu nkiko n'abafunzwe bo barahari ku buryo turi abantu dusanze ikosa rijyanye no kubuza serivisi nziza ku muturage turamuhana rwose izo statistiques zo twazazisharinga. Nkomeje gatoya hari Ngabo Nziza yavuze ku kibazo cya urebye ni cash water na smart meters. Actually cash water nayo ni smart meters. Smart meter, cash water ni smart meter. Ariko mu byukuri technology ya cash water itandukanye ni ya cash power. Abagiye ahantu hose hatandukanye mu buhamya uri hano yabuma aho yakoresheje cash water. Izi niba ruhari n'uwakibajije akabazi wenda aho cash water yabiherereye mu bazikoresha ariko cash water ni tekinoloji iri kuza baracyazigerageza ubu bihugu bike byabashije kuzikoresha ntabwo biratanga umusaruro bafite ibibazo ku buryo hari abo twasuye uyu mudirekiteri last month yari ari Malawi aho barafite pilot project gafite ibibazo cash water ifite ibibazo bikomeye ku buryo yo ntago ari nk'umuriro aho byikupa igihe amafaranga ashize aho yasuye asanga ahubwo n'amafaranga aho igihe ashira umuntu agakomeza akavoma nisaba ku bantu baba bavoma ariko biba bitwangiriza bivuze ngo cash water n'ubu ngubu tugira abantu benshi banana zizanye dufite abantu benshi baza bagenda twereka tekinoloji kugenda improvinga kugira ngo kuko natwe gushyiraho cash water nibyo bidufasha
Nagari mwifasha nitwe bifasha bwa mbere kurusha uko mwebwe byabafasha. Uko cyo giye twega na faranga tuyiza tutire tuzi wawe kurugo. Bumve rero uko twebwe igiciro cyose byadusaba kugira ngo dushireho cash water twagishiraho kuko byadukemurira ibibazo ibi byose turiko tugirana n'abatafasha imibare neza abatatwishyuye abasegomba gukupirwa byo biba biri automatic. So imbaraga rero zo gushyiraho cash water natwe nizo turiho. Ariko igihe cash water itaraboneka ngo tuyishireho smart meter nkuko nayisobanuye ni igisubizo kiri hejuru ibyo dufite ubu ngubu mu bijyanye no gufata imibare myiza no kwishyuza no guha invoice abantu message SMS kamugeraho yuko twagezewe. So mu gihe rero icyo cya cash water kitari cyasobanuka ngo tugere kuri sustainability ya cash water nibura turateye intambwe tujya kuri smart meters kugira ngo na serivisi bashe gukomeza kuzamuka. Ari umuntu w'ijabo nabo nafashe izina rye neza Alphonse yavuze kujya na facture y'amazi ziri hejuru ndetse anagaruka ku kibazo bivuga ngo abantu bazabishyuza bazishyurwa facture muri make ni kuvuga ngo facture zikorwa zakozwe nabi. Sisteme dufite dukoresha ya facturation ntago sisteme ifite ikibazo. No muri ririya zamuka ry'ibiciro ryabayeho muzi ko ari naho heshe abantu batangiye kuvuga ibijyanye no kuvuga ngo baratwiba baduhaye baduciye menshi. Iyo index yafashwe nabi iyo hari ikibazo muri facturation ni ibintu bisanzwe baragikosora. Ni nkuko ujya mu isoko ugatanga amafaranga umuraka kugarura amafaranga 200 ukamubwira utari kwagomba kongarura 400 wari wampaye 200 okay ndakugurura 400 ntago ari sisiteme yo kugarura iba yapfuye yose mu isoko. Gusa aho ngaho haba harabayeho ko wenda uwakugaruriye akugaruriye make nyine. Natwe mu gufata imibare hari aho dusanga hari aho umuntu yafashe imibare wenda yibeshye haba ibyo bita adjustment birakosorwa. Ariko ntago ari sisiteme yibeshya kuri umuntu wese ufite ifatabuguzi. Oya n'igihe fakture igihe tarifu yazamukaga abantu benshi barakompleninze ariko biterwa ntago ari bose. Twasanze abantu bafite kesi zishobora kuba zarabayemo ibibazo atari uko babafakitiye menshi ahubwo nuko wenda yari afitemo ibirarane uyu uku kwezi yari afitemo ibirarane by'amezi 2 ugukurikiyeho aribwo tarifu yasohotse ugiye kumukorera imibare akamukorera amazi y'amezi 3 agashyiraho na akashyiraho igiciro cya fakture cya tarifu nshya. Ibyo byabaga bivuze yuko igiciro gise kuri tarifu nshya ishyize ku kwezi uko agiye kumucamo amafaranga ndetse n'amezi 2 yashize. Izo kesitero twagiye tuzijyamo zose imwe ku yindi dusanga ziragira hafi mu 600 mwivuga ko dufite aba clients abakiriya 216,000 gatanda 216,000 biri hasi ya 5%. Iyo pourcentage ntabwo yari iteye ubwoba cyane ku mpinduka z'ibiciro zari zibaye kandi tukabasha no kumenya uwo izo mpinduka zabayeho. Akenshi byagiye biterwa nuko wenda hari harimo ibirarane yashyiraho amafaranga akayakuba no kuri bya birarane. Tubisubiramo kugira ngo tumenye yuko ibirarane byari biri kuri no tarifu ni byaje bishya biri kuri tarifu nshya. Iyo ni adjustment twakoze. Of course abantu bagiye bagiye bagirwaho ingaruka nizo zimeze gutyo nibwo wasanga avuga ati bakubye inshuro 10 n'urugero. Kubera iki? Niba wagombaga kwishyura 10,000 ukwezi kwa mbere ukishyura 10,000 ukwezi kwa kabiri ukwa gatatu bitewe na kategori irimo bya 10,000 kuri tarifu nshya wenda bikaba 15,000. Ni ukuvuga ngo bya 15,000 byo 20,035 byose ubishyize kuri tarifu nshya bikikuba kabiri
biba bibaye 50. Naho rero abantu bavuga ati navuye ku 10,000 njya kuri 50. Bitewe nuko usibye kuba yaramaze igihe atishyura hanabayeho nuko bashyizeho tarifushya kuri bya biciro bye yarasanganywe. Ariko ibyo nyine ko nabwiraga tujya muri machine complete tugenda tujya imwe ku yindi kugira ngo tugende tukosora. Ntabwo bivuze ngo ngo abantu uko babahaye amafaranga harayo bagomba kubagarurira. Oya, ufite ikibazo n'ubundi nkuko bisanzwe araza muri wasake tukabireba niba adjustment tukayikora. Ibyo nta kibazo, ibyo ni ibintu bisanzwe ari na mbere ya tarifu kwiza byarakorwaga. Ntabwo rero ari system yagiye ifata buri muntu wese ikamusha amafaranga menshi. Iyo biza kugenda gutyo wasabye ufite amafaranga ateye ubwoba ubaza uyu abantu 1,000 ngahe abantu bose bakagenda nabo barya igihumbi cyangwa niyo cyaba ari igihumbi gusa tuba dufite amamiliyari nta bibazo tuba dufite. So izo kese zagiye ziboneka zagiye zikosorwa imwe ku yindi kuko kesi zari zitandukanye kuva ku mukiriya umwe ujya ku wundi. Umutewo mu museke yavuze yuko abarorevi nawe ari abatekinisiye yambwiye ko bavuganye avuga ko badahabwa amatike n'ibindi byangombwa. Umuroreveri abaroreveri muradukoresha ajyana fakitire akava ku nzu imwe akajya ku yindi ava kuri imwe ajya ku yindi. Ibikoresho akoresha ni telefone twabaguriye mfitemo na software ikorana na sisiteme dufite kuri edikota. Ni ubuhe buryo bwa transport wa muri Oliveri kugira ngo ave ku rugo ajye ku rundi? Ni gare, ni moto, ni imodoka? Tuvugishije ukuri tubwira nk'uko ava ku nzu imwe ajya ku yindi, bivuze ngo ibikoresho afite byo kugira ngo afate data birahari. Transport iva ku rugo ijya ku rundi kereka ari amaba bakahita agurukira muri mu rundi rugo. Mu by'ukuri harimo kureba ibikenewe kugira ngo umukozi akore akazi ke neza, ariko ukagenda nanone n'ubushobozi bw'ikigo. Kuko namwe aho muri hose nta muntu wishimiye ko ari muri condition zuzu, namwe murabonye makuru aho muri buresa arumva yagira kamera ya drenier cri nziza, aba yagira mikoro ziri sophistique, aba yakwicara heza, aba yagira iyo deplasoma. Ariko se mwese murabifite? Ariko mufite ibyangombwa kugira ngo mukore akazi k'ubunyamakuru. Natwe ibyo byose ntago dushobora gukoresha umuntu ari anda y'ibikoresho akeneye kugira ngo aduhe umusaruro, kuko natwe dukeneye umusaruro. Dukoresha umuntu kugira ngo abone ibyo atuma akora akazi kandi tukamusupportinga. Ntabwo ari mu bintu gusa, kuko no mu bindi bimugenerwa tuba tugomba kumusupportinga. Abo batekinisiye nabo muvuga muti babyitwaza bakarya ruswa, twabwiye abakiriya bacu ahubwo abakiriya rimwe na rimwe nago batwumva. Ushaka umutekinisiye ujya kuguha serivisi twarababwiye tuti ntihakagire uwo mutegera, branch manager nicyo ashinzwe, imodoka n'amamoto biri kuri branch nicyo bikora kugira ngo umutekinisiye bimujyane aho agomba gukorera gukemura ikibazo. Twarabwiye tuti ntihakagire umuntu muha amafaranga ya transport, bilete yarasimwe. Utanga amafaranga ya transport abagera abari anyuranyije n'ibyo twasabye abakiriya bacu. Umukiriya nahubura ati umukozi wacu nahubura ati mpa amafaranga ya transport, wiyamuha vuga na branch manager, kuko ubu branch management niyo igena uburyo umutekinisiye ajya kuri tepe. Iyo rero umutekinisiye umufashe umukajya kudiringa ku ruhande kugira ngo akore amafaranga, se yakubwiza ukuri arakubwira ati niba ushaka ko bikora bihute, nawe uti birakomeye koko. Nundi wavuze ikibazo cy'ibikoresho ubuze tega tujyanye muri stoke zacu, hari n'ibyagiye hari n'ibyo baguze bisa nkaho biba byinshi gatoya. Auditor General abikwesheningaho. Ntabwo rero umutekinisiye uburyo yabaganiriza umu client cyangwa se
akamubwira n'amarangamutima ye kugira ngo agire icyo ageraho mwabifata nka case iri general bose abakozi bacu ntago bari muri comfort zone ariko nkeka ko atari to twenyine buri kigo kigerageza kuza improvinga ku mikorere ku bikoresho no kubihabwa abakozi babo ariko mu byukuri nkuko babivuze na sinzikireka uresu mu nkaba abatekinisiye bacu modoka zani zo dukoresha kugira ngo tujyane kuri tele rwose ahubwo bazabaha amafaranga no baduhe mukira kuko bakomeza kubashyiramo cya kintu turimo guca Modeste nawe yagarutse kuri cash water utishyuye agacibwa n'amande ubundi umuntu atishyuye iyo umuntu tuje dusanga atishyuye ashobora kwishyura niba mukopere cyangwa se ntago gukupira umuntu ntago ari cyo tuba tugendereye oya mu by'ukuri yaje akishyura nta kibazo ariko iyo bamukupiye kugira ngo bamukupurire bibasaba kugaruka hari coste yo kugaruka gupura rero niyo mande actually ayo twita mande sa mande atuma umuntu azirunka gufata amazi hoye na mande yo kuba hari umukozi uri buboneke tugafata imodoka tukaza tukagukupurira uko tutaguciye ayo byibura arengaho kugira ngo tuze gukupurire twaba dukorera mu gihombo kuko twaje dusanga ntiwishyuye wera ndigude dusanze wishyuye ariko ntiwishyuye tuguca amande atari kugira ngo akize ikigo ayo kugira ngo nubikenera ko bagusubirizamo amazi babona uburyo bagaruka kugusubirizamo amazi kandi numva buri wese ariko yabigira mu maproje nagiye mvuga ibi byo guca ibura ry'amazi bya burundu ye umbwire uti aba bakozi uri kumbwira bafite ikirarane cy'amezi oya turi kubwizanya ukuri umuntu ashobora gutinda guhembwa ariko ntumbwire ngo ni kwa kundi umuntu amara ukwezi kumwe agakora akikubita kwa kabiri akikubita kwa gatatu bari abantu dukoresha kuri tera abo twita abakaje wakazi iyo amaze gukora nuvuga ngo batangira bakora amaliste ukwezi kurangiye sibyo kuko ntago ari nkawe ufite umushahara buri kwezi aho batangira gushyira muri sisiteme tariki 15 bamwe 25 bakaba hembwe bariya bakora kuko bepuye bakamenya ko umubyizi warangiye ukwezi kurangiye none bagakora amaliste akagenda kishyura bishobora kubaho yuko liste ikorwa ikabonekamo ikosa byaboneka ikosa bikangombwa ko rikosorwa mbere yuko bishyurwa ariko ntago ubu wajya wavuga uti abantu bahariya ntibajya bahembwa bagihora mu birarane bose kuba haboneka mu kwezi runaka ni nk'uko natwe duhemberwa buri kwezi hari igihe aho kugira ngo hagere tariki 25 ashobora kugera 30 cyangwa akagera tariki ya mbere ukwezi gukurikiyeho bitewe n'uko habonetse mu mistake bigatuma file isubira inyuma kugira ngo ibanze ikosorwe kandi nkeka ko ibi byo ahantu hose hari abantu bakora ibyo bintu ni ibintu bibaho gusa ni ikintu turwajya kugira ngo umukozi niba atahembwa uku kwezi tumenye icyabiteye kugira ngo tugikosore ntabwo twakita umuco kuko kibaye umuco cyaba ari kibi mu by'ukuri Modeste yagarutse ku bibazo by'amazi ibura ry'amazi n'abasobanuriye mu y'amaproje twerekanye na numva na ndahita nkijyana hamwe n'icya bica mu maka muri amaproje twerekanye ari gukorwa mu mujyi wa Kigali ajyanye na network ndetse n'inganda zitunganya amazi ntiyarataraza ibyo byose ariko Nduba na Gasanze biri mu byo tuzashyira mu iyo network aho harimo twavuze twongeraho mu makawa tongera tuvuga ya za site nshya ziri hirya y'umujyi navuzemo za Nyakariro hariya za Muyumbo mvugamo za Rugarika mvugamo za Karumuna mvugana za Kanyinya
ayo yose ni amasite wongereho yanduba na Nagasanze sha ziri guturwa cyane ako zidafite network ihagije nje tuba muri no mushinga turi gukora dushaka gushyamo network zihagije kugira ngo nabo namazi nabaza kwatura baye hasana icyo rero numva ari ikibazo gifite umuti ndetse kiri no gukorwa ikindi hari tewo uri izuba public taps ahangaha mu byukuri twanashizeho amatangazo kuri public taps zose turababwira tuti nta muntu wemerewe gutanga igiceri kirenze cya 20 kujerikana iryo ni itegeko nitangazo twanashyize ku ma public tap hari nabo babikuraho buri icyo bita public tap aya mavomero rusange ntagari wasakisha abakozi kugira ngo byorohe muri management turagira tukagera mu mudugudu mu kagari tukavugana na local government tukababwira tuti ni muduhe umuntu w'inyangamugayo mu baturage bavomaho muduhe inyangamugayo imanaginga iri vomero rusange bakitora nyamo inyangamugayo bakayiha iyo public tap buma bwirizibona bwa mbere nuvuga ngo ntuzarenze igiceri cya 20 kuko muri systeme dufite mu cyaro nta hantu dukwiye kwa turenza igiceri cya 20 kujerekana hari amavomero agera ku 4000 mu gihugu ararenga 4000 na urumva ko 4000 na tugira imana yo ko tubikoramo na ko government iyi vomero rusange ryarengeje igiceri cya 20 mu byukuri umuntu wa mbere ugomba kubimenya ugomba kurengera uburenganzira bwe bwa mbere n'umuturage uhavoma kuko igiye yatangaga uwo muntu nk'inyangamugayo bamubwiye bumvikana yuko muri iyo nteko y'abaturage yuko ari igiceri cya 20 nyuma y'umuturage hari umukuru w'umudugudu akaba n'executive wa kagari abo ni abantu ba mbere bege igihe batabasha kwishyura neza amazi yacu rimwe na rimwe bakafata amafaranga bakayajyana bikaduteza rimwe na rimwe igihombo ariko ingamba zashyizweho na local government ni ugukemura ibyo bibazo kugira ngo deputy so yabigarutseho no muri izo ngamba twafata bati abari umuyisilamu ujya gusenga ku ijuma agomba gusiga public tap bakona amazi abari umudive ujya gusenga Saturday abagomba gusiga public tap undi muntu akavoma abari umuntu wenda usenga ku dimanche Sunday abagomba nayo kugira uburyo asiga umuntu ntafunge cyangwa ngo yagiye mu isoko ngo abantu bazabura amazi ibyo rwose ndumva ari ibibazo byagiye bigarukwaho kandi bihabwa n'umurongo ku kigega cya Nyarugunga ndumva icyo kibazo twagikurikirana ariko ni ya system ya private sinzi wenda yaza kukigarukaho ntabwo ari ikigega kiri muri system yacu ariko imikorere yacyo ndumva baragikurikiranye icyo kibazo kugira ngo gikemuke turabiza aho byahere si kiriya kiri hafi ya dispenser yes ibibazo bya bica mu maka nabyo numva nabisubijeho ari usibye nduba na Gasanze mu byo navuze harimo na za Busanza harimo za Kabeza za Rubirizi nuko nabisobanuye projet turimo gukora ya ijyana amazi izi za Busanza za Gasanze na ipresence hariya kandi irarangira next year ariko phase 1 yihutirwa ya Busanza na za Rubirizi turaba turangije muri May muri kwa gatanu mwaka utaha niyo target yacu kw'abantu bakara gace babonye amazi nerekanye ibigegaho biri kugera aho bigeze byubakwa tuzabiragiza mu kwezi kwa 12 dusigaje kuzakora ibijyanye n'amapipe uruganda rwa Kanzenze rugeze kuri 63% rwubakwa nabwo turateganya ko mu kwa kabiri kwa gatatu ruba rurangiye ku buryo kugeza ubu tubona nta cyatuma mu kwa gatanu uruganda na network ijyana amazi kwa aho twavuze gahanga kagera kwa Rwahama tugahaki mirongo na Busanza kuri ya fosi amini Kabeza kuri ya fosi na Busanza ko bizabirangiye abantu bagatangira kuvoma amazi kandi ayo naza mu byukuri na amazi twasanze azabahagije ku buryo tutazajya mu bintu bya rationing iki rero ni projet yatangiye ikigaje kurangira amafaranga arahari numva
ni ikibazo kigiye gusa. Sorry? Nena yivuze ariko muri rusange. Nigeze kuvuga ni miliyoni hafi 77 z'amadolari. Kagire wa Keti Radio numva ikibazo yakibajije DCO cya mbere. Ikindi cya ni yavugaga ikibikoresho nabisobanuye numva bihari hari igihe mu byukuri tugira abantu bakurikirana n'abakozi bacu kugira ngo batatwangiriza cyangwa se bagatangana serivisi mbi uko tugera tubamenya mu byukuri turabahana kuko hari n'ushobora gukompromisinga n'umukiriya wacu abenshi turafata tukabirukana aba CFO abaro level muvuga hari igihaza abakiriya benshi usanga batazi kwiba amazi babibwirwa n'iki sabibwirwa n'abazi kuyiba niba ari ugucome kufata kontera akayihindura bitandukanye abenshi n'abakozi bacu bamwe babizi ariko nuvuga ngo ntago twica tubemo dufite abakozi batanga serivisi neza nabo bakozi tubakurikirana kugira ngo turebe ibibazo bashobora gutera abakiriya bacu tukabasha kubikemurira ku gihe hari ikindi ikibazo cya Matimba cya Mbabazi ndumva ari bubone mode explanation defiti si warakimuha rwose cyo tugifite igisubizo gihagije. Daniel wa Flash yavugaga kubijyanye n'ikorwa ry'imihanda nk'uko mwagiye mubibona iyo bari gukora imihanda ahantu usanga rimwe akenshi hari amatiyo baca ubu rero cyane cyane mu mujyi mu mijyi tuba dufitanye amasezerano twumvikanye na RTDA n'imijyi including umujyi wa Kigali iyo bagiye gukora umuhanda hari amafaranga bagena y'icyo twita relocation ni ukuvuga ngo niba ari tiyo bagomba kwimura amafaranga aratangwa yatanzwe bishobora gukorwa na WASAC bitewe n'amasezerano cyangwa se bigakorwa n'uri kubaka umuhanda akaba ari wimura amatiyo twebwe tugakurikirana yuko ayashyizemo ari quality kandi bikoze neza ibi rero birakorwa hano mu mujyi wa Kigali ndetse no mu yindi mijyi aho dufite hari ibikorwa by'imihanda so imikorane rero isanzwe ihari kandi igenda neza iki kintu abakozi kujyanye no kutishyuzwa buri kwezi direkiteri wa komerisari numva hari umuntu wese abagomba kwishyuzwa buri kwezi nge tuba twababwiye tuti iyo tugarutse ukwezi kurangiye tugasanga nturishyura ubundi turakupa kuko tuba twafashe iminsi 15 twaguhaye mbere nitugwa fakture tukongera ibindi by'umweru bibiri aha rero nuvuga ngo hari impamvu ishobora gutuma umuntu atabona invoice buri kwezi not igihe cyose ariko hari amezi ashobora kutabona invoice hari n'umuntu watwitinze ejo bundi avuga ati hashize amezi abiri bampaye fakture amezi abiri hari abantu abakozi bacu bajya kureba bagasanga ibipangu birafunze akabura no kuna mu contacting iyi igipangu gifunze akabura nuko akinjiramo ajya kugikurikiyeho akaza kwa kugikemura agarutse ubukurikiyeho beje wundi watwitinze twana tuyibonye narabaje se uriya muntu ubite byagenze twasanze adahari mu gihe noneho ubu ngubu ari gutwitinga basanze bagiye basanga igipangu nako kira closinze nta n'umuntu uri kuvuga aho ngaho so tugira ikibazo rero cy'abantu dushobora kujya kure gufata imibare tugasanga ntibahari hari n'abafunga ibipangu mwese murabizi ntabwo ari ibanga hari abantu bafunga